Switch it up. Ashobora kwibaza impamvu y'iyi video impamvu nicaye hano n'ibyo nari kugira ngo tuze kuganira impamvu nyine y'iyi video no kugira ngo bamenyeshe intego yanjye bamenyeshe impamvu ni ndi hano nsoma kubona byinshi nyine biri hano bya ibyuma bya music so ibyo byose nyine ni ukugira ngo mbibamenyeshe so mu ntego y'iyi video ni ukugira ngo mbamenyeshe bimwe mu bikorwa ngiye kujya nkora so ni ukuvuga ngo mu ntego mfite nshaka kugira ngo mu mbaraga nyine z'urubyiruko ahantu hose nyine urubyiruko nibwo niho nzibanda cyane ariko n'abandi bose nyine tuzakurana bakuru banjye ababyeyi banjye ufite ikintu cyafasha urubyiruko cyane cyane ni urubyiruko nshaka kugira ngo dufatikanye impano yose waba ufite ushobora kuba utazi kuririmba ariko ukaba waza ugatanga ikiganiro cyiza kigafasha benshi kigahindura benshi ushobora kuba utanga icyo kiganiro ukavuga ijambo ry'imana ikindi ku baririmbyi aho waba uririmbira ariho hose uririmbira imana ukaba wumva nyine wazi tugataramana byose biremewe utuye hano muri Dallas wegereye hano muri Dallas nyine wahageze wamvugisha ukaza tugataramana ikindi ushobora kwibaza wenda ngo wambona gute cyangwa se wifuza ko kunyandikira cyangwa Instagram so ni Lucky Elijah wanyandikira tukavugana ikindi kugira ngo dukomeze nyine ibintu dukora bigere kure so niba ibyo dukora nyine ari byiza tuzaba turirimbira imana tuzaba tugira ibiganiro byiza so byubaka urubyiruko ruri mu kigero cyacu so bizajya bica kuri YouTube channel yanjye ushaka kuba wabibona ni Elijah Official wajyaho wumvishe nyine bigufashije wakura share ugafasha n'abandi bakaba babikurikirana wumvishije ubikunda wadusapotinga ugakora subscribe comment ibitekerezo byanyu bizaba ari ingenzi kuri njyewe inama zanyu zizanshimisha ndumva ari biri muri bimwe by'intego mfite ngiye kuzajya nkorera hano ko ibyinshi mu kubibona nubwo byose bidahari ariko iby'ibanze birahari amapiano microphone ndifuza kugira ngo mu mbaraga dufite nk'urubyiruko ko hano hanze hari byinshi muri kubona biri gukorwa ku ma social media bitari byiza bitari kwigisha inzira nziza muri iyo mpamvu ngiye navuze nanjye ngomba kubikora nkakoresha social media noneho nanjye nkabikoresha nshyiraho ibifasha abantu muri rusange zibanda ku rubyiruko cyane ko nanjye ndi umwe muri mwebwe ariko n'abakuru banjye ababyeyi banjye ni ikaze kuza kumfasha kungira inama ufite ijambo ry'imana ryadufasha ufite ubuhamya wabwira abantu bikabubaka bikabashigikira ni ikaze ushaka ntabwo uzambura nzagerageza kandi njye njyenyine ntabwo nabishobora ariko
yewe nawe urukundeba nundi wese ndufatikanya tuzagira kuri cyane tuzakurira imana kandi tuzagira amaherezo meza ndetse n'ingororano so ntatinze ndabashimiye mwese abakurikiranye iki kiganiro fashe uyu mwanya nyine mbabwira gahunda zanjye mbabwira ibyo ngiye gukorera ahantu muri kubona no kuririmbira imana no gutaramira imana ni ibiganiro byubaka societe ni muri iyo mpamvu nafashe uyu mwanya ukugira ngo dufashanye mu byiza ufite mu bitekerezo byiza ufite we kubigumana ahubwo uze ubisangize abandi aho waba uri hose nuza gukangana tuzakorana kandi tuzakorana neza ndumva ari ibyo nari mfite nabashimiye kandi nshimira n'Imana ikidushoboje gukora ibyo turi gukora ntabwo ari ku bwacu kandi nsaba kugira ngo Imana ikomeze ibafashe mu buzima bwanyu bwa buri munsi ikomeze ibarinde kandi igidushoboza gukora ibyiza kugira tuzagire iherezo ryiza murakoze ndabakunda.